yanyegeraga urumva we yumvaga ari fier yabyo yego urumva yumvaga ari fier yabyo noneho nje natunguye no kubona uriya mukobwa aje arwana cyane nanjye byarancanze buri ntabwo se none uyu mukobwa aturutse he azarwana mukobwa za nenaganiriye nawe eh arangije arambira ngo bira bintu byose yakoraga ngo ntiyarabizi ngo menya ngo hari abantu bamuroze ngo ntiyamenye uburyo ngo yageze hari muri rogi ura musore ngo bahise bashwana baratukana nuwakoroshyamo uvuga ati wenda reka ndebe nabo bana banje wenda bitagenda gutya ariko none ni umuntu muteganya kushakana ubwo ukeka ko iyo rogi ari ubwambere agiye muri rogi eh nawe urabwemera uburozi bugutegeka kugeja muri rogi ubwo okay wenda nawe juza abashatse umugore simbi anga kahita gusoma ngo yaragukunze ngo arakubonye pe ibyo nabyo wabitekerezaho niba umukobwa je akakubwira ngo yaragukunze arafite yo kuvuga atakubwiye ngo nyine nese yakwiregura ati agenda abwira abantu ngo nge nagiye muri rogi mbishaka numvaga ndi fieri yo kujya muri rogi iyo nitegereje neza nkareba amazina innocent iyo nitegereje neza nkareba amazina innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop Nalinga mingwana manzina innocent nukuri ndabashime mwahise moneza nukuri murabiranye manzina innocent songa mbere turabashyigike oye sireka nongera ngo ikazaho dukurikiranye kuri manzina innocent tv muri kumwe na nyashya y'urwanda urwanya rwakazamura ibyishimo byangwa na gasuka mutondo sasa nubwo samatera gakeka cyangwa samundi ucyari kuri manzina innocent tv wirebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gitonda gusaba gukora subscribe niba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka uyu munsi wa none rero murabona umuntu iruhande rwanyu ni umusore uri mu bibazo bitoroshye bamwe baramukunda abandi akabakunda bamwe bakamwanga abandi bakamukunda umusa bimeze bite cyane ni uruvange kabisa ibintu ni imvange umva ibintu byabaye imvange eh birakaze muri no minsi nimba ari uko umwaka uri kugenda urangira eh ibintu birakaze ah ibintu birarenze mane muri no minsi ibintu ntago byoroshye ariko se noheri yagenze mbono heri rero kandi mu buzima busanzwe nge sinyizihiza ariko sinabujije kuyifuriza abagenzi banjye bayizihiza kuko jewe ntabwo idini ryanjye rinyemerera kuba ryakwizihiza noheri ariko muri rusange nkurikije uko nayibonaga mu baturanyi noheri yagenze neza yego andi makuru se y'iminsi andi makuru ntabwo biragenda neza aracyari mu tubazo nawe urabizi ubuzima bwanjye bwo muri iyi minsi harimo utubazo ngiye gutangira umwaka bisa nkaho ari utubazo gusa ni ibibazo ariko nyuma y'ibibazo burya haza ibisubizo nyuma y'ibibazo haza ibisubizo ni ukuvuga ngo mu minsi yashize kwa turi kumwe byabaye warabibonye sibyo yego byabaye warabibonye ni nacyo kintu nyamukuru nshaka ko tuganira hanga mu minota mike urumva ko nanjye ntameze neza ndarwaye sibyo ariko ntago mu by'ukuri nabura kugira ute nabura kukuganiriza cyangwa se tuganire kwa biriya bintu byagize ute byabaye njye buriya byarantunguye binantera ubwoba ntatse ibi bintu bije bite ibintu ni amahoro ese ibi bintu kuki biri kuba sibyo mbo urebye biriya bintu ukuntu byagenze rero nawe wari ubyiteguye kuko urabona nyuma y'uko uriya mukobwa aje ansaba urukundo twashatse uburyo ki twazahura tugasangira agafanta ndakeka ari nabyo wasanze turimo cyane rwose turanywa agafanta njye numvaga nyine ko twagiye tugiye kuganira bisanzwe mu rwego rwo kugira ngo umuntu ntabwo yagusaba ngo muhure ubyange atari ntabwo mwajya guhura ngo muhure kutanywa agafanta rero urabizi ko uriya mukobwa noneho we kamemu we yaranankundaga cyane uko yamfataga uko yanyegeraga urumva we yumvaga ari fieri yabyo yego urumva yumvaga ari fieri yabyo noneho nge natunguye no kubona uriya mukobwa aje arwana cyane nanjye byarancanze buri ntabwo se none uyu mukobwa aturutse he aza arwana
yirengagije ibintu byose yankoreye yego azarwana yirengagije ko yankomerekeje umutima yego arangije araza yongeramo ibindi bibazo kuko wabonye ko ejo bundi ibintu yaraje atumenaho fantaza acu ko turi kunywa tugaragura hasi nyine wabonaga atari ibintu byiza binakwiriye kuba we yari kubikora mbo wumvise ko yaje avuga ngo yaraje gusaba imbabazi yego ngo arebe ko ngo twakundana mu byukuri nyashya urugendo rwanjye rw'urukundo twararutangiranye cyane nkawe nk'umuntu tubana umunsi ku munsi biriya bintu byambayeho umuntu nango yaza kugusaba imbabazi ngo byemere noneho aje kugusaba imbabazi harundi uri kuza kukuvura bya bikomere eh uratekereza ukavuga ngo ubu umuntu wankuri umuntu mufatiye muri roge ibyo bayakozeraga nawe urabibonaga umuntu agutumutereye ivi arabyanze umuntu agusanze mu kiganiro ahise yirukanga yego none agahuse gusaba imbabazi none se ubunzi nzi ibyo yararimo muri roge nzi yararimo biki ejo baye baramuteye indagaruka avuge ngo niya jewe mbere yuko uriya mukobwa aza nari naganiriye nawe arangije arambwira ngo biriya bintu byose yakoraga ngo ntiyari abizi ngo menya ngo hari abantu bamuroze ngo ntiyamenye uburyo ngo yageze hariya muri rogi uriya musore ngo bahise bashwana baratukana ngo ntiyamenye ngo biriya bintu ngo yakoreye Nyabugogo ngo nawe ngo ari kugusaba imbabazi njye niko yari yambwiye ariko nya baramuroze buriya uko wenda da bakoroga wenda turabyemera ko umuntu ashobora kurogwa yego ariko bakoroga ukagera aho ujya muri rogi bakakuroga umuntu akakwereka urukundo ukarumwima bakakuroga umuntu akaguterera ivuka ukanga impeta ubwo burozi njye ntabwo numva bwaba bwaravuye cyangwa kandi ariko we yambwiye ese umusore ngo uriya musore ngo uriya musore kigaragara baraziranye kuko umusore aravuga ngo mvira ku mugore urumva mvira ku musheri none se umuntu nimba bararoze uyu mukobwa n'umusore baramuroze se ibyo ngibyo nyine nanjye nibyo nakibazaho igihe yarabimbwiye kubyizera birananira nanga kubyumva ndibaza ibintu byose wakora harimo ibirozi biba binagaragara ndibaza namubaza ngo mwaturukanye Kimisagara mumanukana Nyabugogo rwose ubona muri mu rukundo ntakibazo gihari nageze Nyabugogo ngo numva ibintu birahindutse ngo nkimara kuba nateye ivi ngo biragenda bityo na bityo umva ni ibintu binshanje uburozi bwari buri mu ivi maybe ni ukuvuga ngo nyashya henda njya nkunda kwisegura ku bantu bose baba badukurikira njye buriya ndi umuntu ucisha make kandi ndi umuntu ureba ikintu nkareba uburyo nshobora kuba nanava mu kibazo nateje ikindi mu by'ukuri nimba umukobwa umufatiye muri roge ubundi uri umugabo ki wo gufata umugore wawe yagiye gusambana sibyo none wenda ari umugore wawe hari ukuntu wakoroshyamo uvuga ati wenda reka ndebe n'abo bana banjye wenda bitagenda gutya ariko none ni umuntu muteganya kushakana ubwo ukeka ko iyo roge ari ubwa mbere agiye muri roge haya ese umukobwa utinyuka gufata akajya muri roge n'umusore urumva ukeka ko amajije kujya muri roge zingahe muri uyu mujyi wa Kigali ni nyinshi mbura ntabwo bwari ubwa mbere rero niyo handi bakubwira ngo ushobora gushaka kuvuga ngo ushatse umukobwa wazajya kureba ugasanga ni umukecuru cyane wenda ubwo abakuru barabyumva wenda ntabwo navuga byinshi barabyumva urumva ukibaza ngo ko nashatse umukobwa niyo handi muzagira no mu rugo rukabananira washatse umugore aho ubwaho gushaka umukobwa nuko urumva mukagira muri urugo rukabananira kubera iki kutanyurwa cyane uramuzanye ariko hari ibyo yamenyereye wowe utari bubashe kujya umuha cyangwa utari bwakire si urumva nimba umukobwa yaramenyereye kuvuga ati ngewe wenda ngomba kubona n'abagabo batatu ku munsi njye nkajya mbyuka nkajya mu kazi kanjye ka buri munsi nkataha wenda yego wenda urugo ni inshingano z'umugabo kubaka urugo ariko nturwubake nk'uko wagombaga kurwubaka nk'uko we ahubwo we abyifuza cyangwa uko yari asanzwe arwubaka ni handi uzajya ku kazi wava mu rugo nawe akava akagenda wavuga ngo ngiye wenda gukorera mu ntara nawe agakinga akagenda icyo gihe ntabwo muzubaka urugo ni ikintu gisaba kwihangana ubwitonzi bwinshi no gushishoza ku muntu mugiye kubana
noneho nje abantu muri comment nibo bakomeje kugenda bambwira ngo ngo nchakane nura mukobwa ura muri kobwa marinette mbo icyo nababwira cyo ura mukobwa marinette ye uriya rero nyashya emba rukwenda nabaye muri societe itajya tarigeze ijya mu muhanda cyane cyangwa se munuza ah mukobwa ari mvuga afite ukumva ari mutuntu tukuturaramo gake ngomani ngumva mani narase ukibaza umukobwa nimba umukobwa aje kukureba nk'umukunzi cyangwa ashaka ko mukundana ngomani ngo naragukunze ukibaza ubu mukobwa naheza nta sipenda simvuge ngo ndi kugendera kumvugo rasinkubeshye aka akaburiye mwishiza nikabonekera mwisakara bonekera mwisakara sinzi uburyo wowe uzamanaginga ibyo bintu nacyo kintu cyagitumye ngiye nguhamagara ubaze tubiganireho yego ugiye gukora iki ngiye ikintu ngiye gukora ari umukobwa ugukunda hari undi wakwanze wagarutse kugusaba imbabazi yego ibyo bintu ugiye kubihuza ute ugiye gukora iki ikintu ngiye gukora kuri ibyo bintu ni iki ngiki ngiyewe uriwe sorry uriya we twagize uriya we na televiziyo akanga we ntango namugarukaho wabyo byararangiye byo rwose byararangiye pe kandi we ariko nyashya kukomeza kumutsimbararaho ntago mutsimbararaho none ko ndi kukubwira ngo byararangiye ukavuga ngo we impamvu uvuze ngo ariko we nuko nari kugaragariza urukundo rwinshi yampaye nka nyashya ibintu yankoreye ni wari uhari urwo rukundo n'ubwo urwo rukundo ruje akakanya umenye kandi ko bamuroze ariko uburozi nawe urabwemera nawe urabwemera uburozi bugutegeka kukujya muri roge ubwo okay wenda nawe ejo uzaba washatse umugore simbizi uzafatira umugore wawe muri roge akubwire ngo bamuroze noneho umubwire nta kibazo buriya nta kindi kimenyetso cyangwa se nta yandi magambo yari afite yo kuvuga atakubwiye ngo nyine nese yakwiregura ati agenda abwira abantu ngo njye nagiye muri roge mbishaka numvaga ndi fiyeri yo kujya muri roge ntanga ibyo bikunda kuri uriya mukobwa rero waje mukobwa pe hari abanditse muri commenting umukobwa ngo ni gutazanga akahita gusoma ngo yaragukunze ngo arakubonye pe ibyo nabyo wabitekerezaho niba umukobwa aje akakubwira ngo yaragukunze agahita gusoma akaza akahita gusoma akuyambira agufata ntuzi imico ye ntuzi ngo avuye he ntuzi ngo ni bwoko ki ntuzi umukobwa we aje ati njye byaranunguye gusa twese kuko turi abanyarwanda ntabwo wakwinuba umuntu uje gusanga mujye umuntu uje gusanga uramwakira mukaganira ariko ejo bundi igihe wadusangaga duhagaze ahantu turimo turanywa akaji yanyeretse ko ankunda pe yarabinyeretse ariko nibajije mbere yaho mwari mwegeze kumuvuga nawe nda nko kuri telefone uburyo muza mwabipanze mugahita muhuza urugwiro kuri ni ukuvuga ngo njye twaravuganye arambwira ati aranshaka tuze kujya gusangira arambwira ngo tuze kujya gusangira agafanta ndamubwira ni se turajya gusangira agafanta arampamagara arahandangira ndavugane nta kibazo mbo ndavugane rero umukobwa ntabwo najyaho ngo mvuge ngo ntanze kujya nyashya barimo ararangara urumva ndavuga ati ntabwo navuga nabibonaga ndavuga ntabwo nananirwa kujya kubona n'undi mukobwa kandi nawe yamamagaye abishaka naragiye umukobwa ikintu cya mbere pe nk'uko yaje twarahuye ahita amubera arahamubera ambwira ati urakoze kuza sinari nzi uko wari kuza nicyo kintu yambwiye ndangije ndamubwira ni mbo ndahani noneho baguha agafanta tumwe dusangire tuganire kugira ngo tugire gute wenda ibyo washaka kumbwira tukiganireho fanta duherekanya nsoma ku itama gutya urumva byose byari ibintu nyine byari biri mu marangamutima ye yagombaga kunyereka so ku mwanzuro wenda dusa nkaho tunasoza imvura urabona ko ikirere kimeze nabi njye icyo navuga ni iki ngiki njye ngiye kubanza ndindire ndebe kuriya mukobwa ureba muri nete ndebe ko koko gafite gahunda yo gukunda ko yankunda nanga ari ibintu ngiye kutamubwira ngo ndamukunda cyangwa se ngo ndabivuze ngo ndamwakiriye oya ni ibintu nabyo ngiye kubanza nkareba ko adacika intege nkitonda nkareba icyo agamije buri umuntu wese aza mu buzima bwawe hari icyo ashaka niba ari urukundo koko nzabona ko ari urukundo rwamuzanye niba hari ikindi kimuzanye
nzabona ko hari ikindi kimuzanye. Ikindi kandi nyashya rwose icyo nakubwira cyo ni karibu ni wanje mujye munansura rwose mujye munansura wanje haragendwa neho umwanzuro wawe kura mukobwa wundi w'inzobe n'uwundi reka da rwose byo reka ngubwe no muri comment ndakeka bari bubyandike ndabira uwemeza ko namwemera nkuko yaje akansaba imbabazi yandika muri comment ngo nzamubabarira nibabyandika nibabyandika barenga reka mbikubwire comment nizirenga 20 bandikamo ngura mukobwa w'inzobe uranatera ivakanga ko mubabarira bamukobwa nzamubabarira ubugabo abantu bazababonye kuri mukobwa koko hari urukundo yazanye ariko nibatabyandika nibatugira inama so nibatugira inama icyo kintu najya ngo tuganire aho ukora kubihereye sibyo nimba babwiye ati ngiyewe uriya w'inzobe naramukatiye n'uriya ntago mpita nshaka gucyanjya mu rukundo nawe byimbitse yego reka nzabanze mwigaho mumenye ni umwanzuro muzima niwo mwanzuro nge mfashe n'abakunzi ba Manzi na Innocent kira kiganiro ndi kumwe n'ura mukobwa nsaba mu kiganiro ndo ngo kunda undi mwana ngo kunda ugukunda ngo disi ngo urukundo rwogere nyine wabonye imuhe ari nyinshi bagira bwo icyo nababwira mpamvu nge naje kubasubiza ngiye kubanza nitonde ndige nshishoze ndeburi kimwe cyose icyo umutima nama wanje uzanyemeza nzakifata noneho ikizabinyemeza neza abakunzi bankurikira kandi bankunda narabibonye ni benshi mwarakoze cyane ku nama kandi ndabizi muzakomeza mugende mungira inama burya biba byiza iyo ufite abantu bakugira inama buriya mu buzima uzagira abantu b'ingenzi bakugira inama icyo nababwira cyo nk'uko ubushize twabivuze iriya nimero iri hasi ni ya Nyiranyashya mujye mumwandikira nimara kumwandikira mumusabe nimero zanjye azaza zibaha hanyuma mungire inama tuganire mwarakoze cyane kandi cyo wenda nababwira kindi uyu mwaka tujye gutangira 2024 tuzagutangira ni neza ubwo si kwabwira ngo umwaka mushya ni umwaka mushya mu rwego nange nta kindi burenze kuri ibi ngibi gusa nyine mumufashe mumugire inama nkuko ari kubibabwira yahagurukiwe n'abakobwa babiri n'inkundo n'intambara mu rukundo n'imwe twabyita intambara mu rukundo cyane so ariko ntago ari bibi kuko nimba umuntu yarakwanze akabakugarukiye n'undi akabagukunda ntago ari bibi ubukunzi ariko ubugomba gushyiramo ubushishozi bwinshi kugira ngo utagwa mu rwuzi urwita ikiziba rero reka mbashimire cyane komeze mubane natwe mukomeza kutugira inama mu buryo butandukanye turabakunda cyane murakoze cyane umwaka mushya muhire